Reporter TV online. Information is power. None ujye ukurikira intambara ya Ukraine no Burusiya muri no minsi ujye ugerageza gukurikirana by'intambara. Iyo ntambara irimo amacenga amwe namwe atajya futuka neza, ariko umuntu agerageza gukurikira uko bishoboka. Icyo nzi ni discours ya Putin yavuze agaragaza impamvu we abangamiwe, kandi yarabangamiwe kuva kera, abwira bari abanyaburayi OTAN, l'OTAN et le NATO. Ubwo narajya mu Kinyarwanda se ntacyo irazwa abantu barayumva. Buriya l'Ukraine hari une femme navuze numva mu gitondo, une femme ukrainienne ushaka kuza wari yamamaje ashaka kuza president, avuga ko ntabwo yashyira ikosa kuri Putin wenyine, ahubwo yari ikosa ku banyaburayi n'abanyamerika na OTAN, donc les États-Unis, l'OTAN et l'Europe. Avuga ati l'Ukraine est prise en otage par l'Europe et l'Amérique et l'OTAN. Donc sinzi ukuntu bavuga mu Kinyarwanda ibyinyi bafashe bugwate abanyaburayi n'abanyamerika, ngo Ukraine yafashwe bugwate n'abanyaburayi n'abanyamerika na cya kindi cyabo cyitwa OTAN cyangwa NATO, North Atlantic Treaty Organization. Ntabwo ari Ukraine ntabwo ariyo target nyayo, ahubwo ikirwango muri Ukraine ni la présence y'abanyamerika ihari, bafite inganda nk'ijana zikora intwaro. Urabyumva? Abanyamerika bigaruriye Ukraine, kandi ntabwo Uburusiya na rimwe bwize bwemera ko Amerika ifite uburenganzira cyangwa Uburayi. Urabona hariho toute une histoire qui n'est pas bien connue. Yatumye iriya ntambara ibaho n'amateka rwose kuva muri 1991 igihe cy'amagana 1989 kuzamura. Kuzamura nashatse kurasa ku ntego yo kubihuza n'ikiganiro dufite, kuko imwe muri impamvu Uburusiya bushyira kuri table ni impamvu yaba rusofone. Ubwo reka tubita Abarusiya kuko n'ibyo Abarwandofone wabikatiye. Kuko hari abaturage b'Abarusiya batuye mu gace kitwa Donbass kagizwe n'intare hafi ebyiri, Luhansk na Donetsk. Uburusiya bukavuga ko rero ubutegetsi bw'i Kiev muri Ukraine buhora harasinga bubatesha umutwe, bugira gute nabo bafite amategeko batabemerera, babujije ko bigisha Ikirusiya amashuri yaho. Uburusiya buravuga buti rero nubwo abo baturage batari mu Burusiya, ahubwo mutangiye ibyo ngibyo, reka mu byo turwanya nabo tubarwanire. Ese ubona abantu bavuga Ikinyarwanda bo muri Kongo nabo baba bakeneye izindi mbaraga zibavuganira, waba muri diplomasi zibarwanira kugira ngo babashe gushyitsa imbaraga nk'abaturage ba Donbass? Ugira ngo izo mbaraga ntizabayeho hambere igihe AFDL yahagurukaga ahangaha. Muri bizi neza ko igihe Kabila muzehe Laurent Désiré Kabila yagendaga afite ingabo zimurwanirira ndetse zikanamushyira ku butegetsi. Izo ngabo u Rwanda rwamaze amezi ngahera hafi 9. Iyo ntambara ya FDL yatangiye mu kwezi kwa 9 kwa 10 kwa 1996 irangira mu kwa 5 kwa 1997. Mu by'ukuri le fer de lance ingabo zarwaniriye Kabila mu gihe bari bakirwana byavugwaga ko ari ingabo za Kongo, ko ari abanyekongo barwanya leta y'i Kongo. Ariko mu kwezi kwa 7 k'uwo mwaka nuvuga mu buto amezi 2 avuyeho, mu kwezi kwa 7 itariki ya 9 le Kagame yari akiri vice-président. Oui, je me trompe pas, yari akiri vice-président muri 1997. Yavugiye Washington ko ingabo ze arizo zakoze akazi kariya ko kurwana kuvana mu buto. Ati ingabo zanjye nizo zakoze akazi. Ariko igihe cyose barwanaga ibyo ntibyavuga ko bavuga ko nta musodo n'umwe w'u Rwanda uhari. No kuva rero ko u Rwanda rwatanze ingufu kugira ngo abana b'u Rwanda bari hariya nko bazagira igihugu kibemera ko ari bene igihugu. Kuko byarumvikanaga ko
ntabwo ingabo z'u Rwanda zarwanye hariya kugira ngo abanyarwanda b'i Congo babone uburenganzira, si cyo cyabajyanyeyo, bashaka umutekano w'igihugu. Le président Kagame a expliqué cela. Nta mutekano u Rwanda rwari rufite mu gihe abasaba ba Habyarimana bahungiye hariya, ntibanabagizeyo nk'uko biteganywa n'amategeko, bagomba kubigizaho nibura ku birometero 150 hirya y'umupaka w'u Rwanda. Ariko none ntiyabigize, yishe amategeko, baguma ku mupaka. Nta mutekano u Rwanda rwagiraga kuko muri izo mpunzi z'abasoda kandi bambukaye intwaro zabo zose, barazaga buri munsi barazaga abandi bitwa ngo n'abacengezi, ugasanga barambara abantu cyane cyane mu majyaruguru. Ubwo rero Kagame rero we nk'umuntu ushinzwe ingabo, akaba ministre wa défense kana vice président, yaramaze igihe kirekire yandikira amabaruwa bariya abantu muri UN na international community, ababwira ati bariya abantu nyaboneka dore bariho barangiza umutekano w'abanyarwanda, baraza bakica bagasahura umunsi ku wundi, ati nimubigizeyo nk'uko amategeko abiteganya, nimutabigira nzabyigirira. En fait ubwo yazaga, ubwo umupangu wo kugira ngo ingabo ze zigende, yagiye muri Nations Unies arabivuga, ati nababwiye kuvana ingabo hariya ku mupaka w'u Rwanda na Congo ngo muzigizeyo ingabo za Habyarimana mwaranze, yewe mfite umuti wa kiriya kibazo kandi umuti ngiye kuwutanga. Hano mu kwezi kwa 9 yabivuga, ukwezi kwa 9 kwa 1996 yaraje urugamba rwese rutangira. Urumva afite na Tshisekedi, muzehe Tshisekedi ubyara yunguye Felix, yabivuze neza ko mwarabonye ka video ke kavuga aho yavuze neza agira ati murajya mubeshya ngo ibibazo muterwa ibibazo n'u Rwanda. U Rwanda kuza hano kukibaje hano mu Rwanda, ingabo za Kagame kukizaje, ntabwo ari ku Kagame akunda kurwana, oya, ahubwo habaye amakosa yakozwe natwe nka Zaire ya Mobutu. Mobutu yemeye ko abantu baza n'intwaro zabo batsinzwe, binjira hano n'intwaro zabo, hanyuma bakajya bagiye kwambura umutekano leta nshya yari iri hariya y'inkotanyi, iyobowe n'inkotanyi. Ati byageze aho biba ngombwa ko Kagame akora un acte de légitime défense. Ati yaje ahangaha kubera amakosa twakoze, ntitwagomba kwakira bariya abantu ngo binjire mu gihugu n'intwaro zabo. Ati rero ikosa ni iryacu, ntabwo tugomba kurenganya le président Kagame. Aho nasubizaga ngira nti dore ingufu zaratanzwe, kuko bugiye abo basoda, ubwo vice président Kagame yaje kubyemerera muri Amerika ko ari abasoda be, bari kumwe n'abasoda benshi barimo n'abankunda. Bari babonye ingufu rero zituma babasha kuba bagira bati reka turwanirire uburenganzira bwacu, ariko byabaye imfabusa kuko Kabila bamushyize hariya bucya yabahindutse muzehe Kabila. N'iryo jambo nifuza ko twasorezaho ku byabaye imfabusa, kubera ko n'ubundi hari abakongomani bipurenya bavuga bati, bavuga ikinyarwanda bavuga ati u Rwanda rwamaze kwikuraho umusonga, inkambi zigira gute abanyarwanda barataha, ariko still umuzigo tugumaho. Urumva rero niho nabazaga ngo se n'ubu hari izindi zigikenewe kugira ngo mbere ko impfabusa izindi ngufu. Ingufu zihari zigomba gukoreshwa n'ingufu z'amategeko mpuzamahanga na politiki yo mu karere k'ibiyaga bigari, nta kindi. Naho kurwana byo ntacyo bizamara, ntacyo bizamara. Bishatse kuvuga ko yanama wagiriye abantu muri conference souveraine hariya isa nkaho ubona yarapfuye ubusa, intwaro zarafashwe, babana babwiye uti mureke kujya mu mategeko, muzafata intwaro n'iki byose. Ubu ngubu igihari nuko leta ya Kongo igombye gushakisha abayigira inama mu bantu bayiha inama n'ubutwererane, babagira inama. Ndahamya ko ibintu bishobora gutungana mu rwego rwa politiki y'akarere hamwe n'abagira inama bo mu mahanga, inshuti zabo zo mu mahanga, byatungana nta kibazo kiba gihari. Nta kibazo kiba gihari. No, pas du tout. Niba rero mu byo twavuze wenda hari ukuntu ukora ikiganiro akaba ubwo byo byaba byakwisobye, ese hari nk'ikibazo nibagiye kukubaza, wumva hari icyo utavuze twafata nk'iminota nk'ibiri ukakibye. Ndasubira kuri icyo kibazo cy'ingufu abanyarwanda b'ikongo bashobora kuba bakenera. Ubwo barwanaga hagati yabo abana izo ngabo za M23, abaneshejwe bahungiye mu Rwanda ni nabo bakeya, hanyuma bashyiraho perezida mushya ari we Bertrand Bisimwa, uhoze ari le bras droit, enfin pas le bras droit, yahoze mu biro bya Nkunda burya ashinzwe communication, baramutoye rero aba ari we président wa M23.
yatangaje rero ko hariho un partenariat ngo isa un partenariat avec le gouvernement congolais et yavuze ko hari za pourparlers ziriho zikorwa kugira ngo noneho haboneke uburyo bwo kuba bakwinjira muri leta no kuvuga ba M23 bien sûr birimo na CNDP kuko ni CNDP na nkunda afite kuba nawe yahagurukana nabo bagafasha Tshisekedi gushakisha umutekano mu gace kure burasirazuba bwa Kongo kuko Tshisekedi yamaze kubona ko atazabasha ntabwo nari azabasha kuba yakira umutekano mu gihe atifashishije CNDP na M23 bishoboka. Bityo rero n'abadukurikiye twizere ko hari byinshi bazabibaza muri commentaire nayo hose tubasaba rero ko abagira icyo bifuza kubaza n'iki n'ubundi tuzabatumira nk'uko bisanzwe. Muzehe Deo Ntarugera turagushimiye cyane. Ndabashimiye nanjye n'abatwumva nabo ndabaramukije kandi ndabashimiye mbabwira ko n'ubutaha tuzongera kugira icyo tubabwira igihe bizaba ngombwa. Murakoze cyane. Check the mic and make sure it sound right, boys. Waba ukeneye inkweto nziza iz'abahungu, iz'abakobwa, iz'abana, iz'abamama, iz'abapapa, nyine inkweto zose wakenera. Dusange downtown iri imbere ya Nagalete cyangwa se ari imbere y'aho imodoka z'inyamirambo zisohokera mu muryango wa F92 cyangwa ukaduhamagara kuri nimero ikurikira 0781 59 54 96. Popote TV online, information is power. Nkunda le grand succès a été clairement observé igihe yajyaga asurwa n'ibihanganye biva hirya no hino mu isi. L'ONU, sa rébellion a été reconnue internationalement comme une rébellion très galante. N'ikindi kigaragaza ko yagize icyizere mu bantu. Hariho abanyekongo bavuye mu bihanda yose za Kinshasa, za Kasai, za Equateur kwa Mobutu baje Gicanga kwiga leadership. Yigishaga leadership ku batoya jeunesse, urubyiruko rw'abanyekongo bazaga Gicanga bakamara nk'amezi 3-6 biga leadership bagasubira iwabo. Ku buryo urumva ko icyo gihe leta yakoraga base ni nko kugira base mu bantu igihe azafata ubutegetsi kuko buryo iyo wowe ubaye un rebelle ubugambiriye gufata ubutegetsi. No kuri Goma hariya ingabo z'Amabutu zayiga zibuza abantu amahoro baritondaga iyo Nkunda yabaga ari hafi aho ngaho ingabo za Nkunda ziri hafi nka Kirorerwa naho bahita Kirorirwe abahunda. Ubwo ingabo za Nkunda ziri hafi aho ngaho ntabwo abasada ba Kabila bagumyaga kwica abantu no kubabangamira ku buryo bunyuranye. Babishinze en 73 ndetse n'umuntu waje kubishinga hariya yavuye mu Rwanda ni Colonel Kanyarengwe. Colonel Kanyarengwe yagiye gushinga amagreve muri Kongo. Ndesa c'était en 73. Za stock z'imipanga yari yagiye kuza gutema abatutsi muri Nord Kivu hariya. Habyarimana yikangaga ikikora inshuti ya Marshal Mobutu. Abanyarwanda rero ingufu zabo zikababana nkiya kubicamo ibice bakicamo abahutu abatutsi. Abagejumba burya bajyaga baza gutora hano. Baza gutora Habyarimana. N'urukiga buriya Jomba n'urukiga. Yafatanye na Ruhengeri burya. Jomba n'urukiga. Bajyaga bambuka bakaza gutora Habyarimana. Yes, iyo bavuga ko badashaka kwitwa abanyarwanda bafite impamvu. Umunyarwanda ikitwa umunyarwanda cyaratotejwe. Ari umututsi ari n'umuhutu baratotejwe. Hari n'igihe abahutu bigize kwicwa cyane muri 1993 bicwa na leta. Abikitwa abahutu barashize. Bo bavuga ko bahiga abahutu kuko muri ya conference habaye ibikorwa bidasanzwe byo kuvana muri séance plénière abitwa abanyarwanda bahereye ku batutsi. Ngo abatutsi ce sont des personnalités à nationalité douteuse nibavemo abatutsi bahagarariye ntibavanyemo abatutsi ubwo abahutu babyindira kurokoma ngo twebwe baratwemera turabanye Kongo turabazayiruka. Niet nabo baje kubavanamo aho dorere ahubwo butangiye kwigisha igihutu bavuga ngo bafite ururimi rwabo rwitwa igihutu. Gisa n'iki kirimo se mu karere k'ibiyaga bigari. Ikinyarwanda ubundi nuko bashaka kugira ngo urumva hariho dynamique politique iteye ubwoba hariya abandi ndi wakeneye washananitse. Ega nta Kongo nta Rwanda buriya muri Kongo hari u Rwanda rugari. Abantu benshi usanga batabiza bubu ko en fait le Congo et le Rwanda c'est un pays qui s'imbrique dans un autre. Kuba u Rwanda rugari rwaragiye Kongo si abanyarwanda babisabye si bo babishatse bo bari basanzwe bari hariya ari abanyarwanda n'u Rwanda n'umwami Rwabugiri yigeze kuba
hariya bita Gishari igishara ubona hehe muri Kongo ni Masisi, ubu ngubu bayita Masisi. yafiteyo ikigabiro cy'umwami. Umwami hari ibigabiro by'umwami hariya nyine. Umwami Rwabugiri muri 1853 yamaze uyu mwaka hariya. Ikamuronse ni haruguru mu Isake ni Masisi. Hari umwami Musinga niwe yavukiye. Yavukiye Kamuronse. Yavukiye Kamuronse. Kandi ubwo yavukaga uwo munsi yavutseho ni nabwo umwami yabonye amazi y'amabuga yo kuhira inka ze, aravuga ati mbonye byombi umunsi wa none n'umugezi uri hariya Kamuronse ukomoka aho ngaho bafukuye bashaka amazi y'amabuga yo kuhira inka z'umwami. N'ubu niko witwa rwose amazi arahari yitwa mbonye byombi. Interahamwe zarahageze zipakitiza n'abanyasoda ba Mobutu. None bakomeza jenoside yaratangiriye hano. Urumva ko icyo gihe abantu bakije akarenge kabo baraza n'ubu baracyari mu Rwanda bazi imyaka 30 ari impunzi. Byumvikana rero ko abahunde bari baragiranye intambara n'abahutu. Noneho interahamwe zihunze nazo zitwa abahutu, ingabo za Habyarimana bagize hariya bitwa abahutu. Noneho abahunde bati turashize ubwo abahutu bagize ingufu bagiye kuzatumara nimuze duhunga. Ibyo nkubwira ngo igihutu ubu ngubu hari inkubiri inshya ivutse vuba ngaha muri Masisi. Ndetse na Rushuru ubu bategetse ko bari bategeka abarimu kujya bigisha igihutu na misa bayisome mu gihutu. Igihutu rero amfite abandi baravuga ngo no abanyarwanda nabo kwa Kagame. Abandi bati no twe turi n'abahutu ntabwo turi abanyarwanda. Umuhutu wawe kwa Kagame bitwaye iki byo? Umuhutu kuki watabo kwa Kagame? Ni ibintu umuntu atabasha gusobanurira abandi ku buryo bworoheje, ariko hariho insisiyo abanyarwanda uretse n'abanyarwanda bo hanze y'u Rwanda rwa Kagame. Na hano mu Rwanda icyitwa abatutsi n'abahutu kiracyahari, l'idéologie politique yopoza abo ngabo bombi iracyahari. Ku buryo ndetse hari abantu bavuga ngo uriya mupadiri witwa Nahimana ashaka kuzakora jenoside yindi. Popote TV online, information is power.